Haguruka nzaba raporo kandi witeguye kwakira agakiza n'umukiza Yesu. Uyu bintu ntabwo ari imikino ariko turimo turakina. Ari imikino reba kugira ngo yifate dusanze hano. Reka twinywera akabyeri kacu byo kudusengera kandi Imana yo mu ijuru. Narinje kunywa icupa ariko ndakubonye mbona ko nkuzi. Wise ubivamo. Mama Paccy Official TV. No kumukobora ndagutera ibya ndagutera ibya ndagutera ibya ngwe samva dunda wamba bari niba uri guseka reka negenge butera namuteye ibya uretse ndagutera ibya ndagutera ibya ngwe shasa turi guseka cyane mwa oya uzimameze hari umuntu hano waruduhamagaye ngo aradushanga uri mumaze icyo wambazaga pepe nuko yano numvise ngo hari akantu ushaka kumbaza banabako numva nangiye kuhuma ntabwo ndinjiza mwese ndagutera ibya ikibazo ngaho bagiye nakiryo karako nabashuje nese umunyamakuru ko nawe yasetse mwamba bariye ko ndabashuje bakunze wa Mama Paccy TV Official. Umwanya nk'uyu tuje imbere yanyu tubasuhuza tuvuga ngo muraho murakomeye twari dukumburanye. Rero ndi kumwe n'abantu muzi ku ma YouTube menshi cyane ku nkoranyambaga ari abantu basetsa cyane. Uyu munsi nagize amatsiko kubareba ngo nganire nabo ngira icyo mbibariza ariyo mpamvu ngiye kubabaza ariko ndashaka mbere yo kubabaza ngira ngo bamanze babibwire babwire amazina yabo gusa ikintu kiriho nkunda bakunze wa Mama Paccy TV Official ndabakunda murakomeye. Uyu munsi reka mabaye babibwire na abantu bakunda gatama nayonye bose reka tumweho ubundi ahubwo uvuga ngo wageze amahirwe uratubona usanze twitembera imihanda buradutomboye kubera ucuruza ibintu biryoshye wagize amahirwe aradutombora dunda kandaye no wakina kandagira hano aro somo ndeba eka nzashaka baba byise gusomana wakina oya wafasha babwire izina ryanjye ko nitwa Mama Pape urumva witwa Mama baba Pampe muramubona Pape nitwa bafana banjye mba ni hejuru niki ndiko twikana amafaranga n'amadora hose mba ndi hejuru kugikwa abana ramutera ibyanga sister of the sisters umushu w'abashusa dunda OG mushiki wabo na abantu banzi pe nge ndi isugi ndi nama y'Imana nge nkiza ibyaha by'abantu mama wa Papa ndamusengera none hanga bibone singusengera ntago wasengera ndakenda mama yo nase nyanya mvuga ibyangwe ndagutera ibya aba bantu barashekeje cyane ngewe ngeze ahantu ku muhanda nsanga abantu barabashungeye cyane numva afite amatsiko yo kubabaza ariko kuntu mbabona ndabona batandukanye n'abandi cyane cyane ndabaza nk'uyu nguyu ubundi ngaho none se numiwe rega oya ntago nabishobora oya yewe nyagasani we nabibonye ndashaka kubaza nshaka kubaza akabazo k'amatsiko ndashaka kubaza abantu bakurikiye Mama Paccy TV Official bandebere ku isi ishaje uri umukobwa uri umugore uri umugabo uri iki mbabara umbwira nta na kimwe ndimo muri ibyo ngicyo ndimo nkunda kuvuga buri munsi ndi umusore none ko mbona usa nk'abakobwa wambaye nk'abakobwa bimeze bi wenda ntago mbizi ukuntu bibona ariko njye ntago nsa n'abakobwa Paccy wamukunze emva ngiye ikintu nshaka kubaza oya nshaka kubaza ikintu cya mbere nshaka kubaza ujya usenga oya ndashaka kubabaza mwese na nyina papa mwaba musengera nshaka kuzabasura mu itorero ryanyu
itorero se aho musengera itorero rero matorero yabo baza mukobwa ahubwo uzima ngo twaje mahano si ibyo ndanasohoka pe nanakwishyuye barumani itorero ryacu ibintu byose bizara rimwe maso suko niba yagize amahirwe ugasenga nako bizagira bitugwire kandagira hano basi mwumva mufite gahunda yo gusenga nyine ngereka mbanza twinywere nitumara guhaga tuzajyayo hari ibirenze uyu munsi tuvugana njyewe nifuza ikintu kujya bwo wamaze guhaga urifuza iki niyo umuntu nitumara guhaga nako tuzajyayo turacyashonje ndumva mana yanjye koko isi irashaje banyarwanda muturebere rwose muturebere ni ukuri kw'Imana ni muturebere noneho nyine mapasi kamerama batakurunguruka ndunguruka wakira muturebere ubu koko ibi tuzakora iki kugira ngo aba bantu bakira agakiza koko reka ngufashe rwose kugira ngo mbereke na neza none se oya njyewe narebye ahubwo njyewe mva icyifuzo cyanjye njyewe ndifuza ko wakizwa ukakira umwami n'umukiza mu mutima wawe nasi icyaha mfite ni iki icyaha ufite reka nyikubwire reba icyaha ufite reba abantu bose bagushungiye ahangaha yadufatiranye uri murenganya duhuriye nawe muri kutwanisha gute njyewe nshinzwe kureba abantu nkamwe mbabonye ndababara numva nabafasha mu gakizo mukakira umwami ikibazo bashakanya bari kure niba yababaye shaka kandi bayihana gasha bebe mwana we ubu ntabwo mushobora gukizwa neze dufite ibihe byaha ngese mfite icyaha cya mbere wambaye umwenda utari uw'umugabo kandi wamaze kumbwira ko uri umugabo none se uyu mwenda ureba umenye ukuntu nyeretse amabuni yahondagura none se uri umukobwa ntabwo nyahondagura aratose wakina aratose no kugira ngo mwere ari kuyatigisa ahubwo reba no kuyatigisa ariko reba ahubwo reba barukatigisa wakina nkori ase ngukorera iki basi mu kibone reba ngukorera iki nyine ngukorera iki hano honda hapfu hano nkiraho phone hano nkiraho phone ikiraho phone ndashaje nese ahubwo ngiye ikintu ushaka kubaza arya ngo witwa Paccy Paccy mu mutwe urirebera abantu bimwara amayoga yabo bimwara amacupa ukaza kutwihanisha ngo mukizwe mwakire Yesu n'umukiza ibi mubireke ujye wambaye ipantaro ibi bintu bikuramo wambara ipantaro n'agakote icyagwira ngo Yesu uvuga ibintu yambaraga ibyo ngibyo uzabibwire mama wawe ari umuswiti utari Yesu baho urumva twebwe ubona aricyo dupfana no muntu nese tugira impuhwe gusa nese wamugani ubundi umunyarwanda yarabivuze neza ngo urusha nyina w'umwana imbabazi wenda kumufekenya wakina yazabiganirira umuswezi waratubaza suko bamugani yaza Paccy ndabizi ngaho rero hano bari basenga batuzaniye mu rusengero urumva ushaka kwatura n'urusengero ndatura wakira agakiza cyane urashaka kwakira agakiza cyane ndabyubaha niyo mpamvu uje kuvuga ngo musengere nuko numva ntatekanye umutima natukanye ubwo ni umuswezi muceceka araje arambwira ati ndashaka mama Paccy nsengera nkakira agakiza ngirira ry'abagore sinuba mugore wanjye uko twacaye umwubahe abashaka kwakira Imana imuzanye nanayibwira ndakumvishe Paccy ndakuzi turazanye ndamuzi aho nateshutse aranzi ngo arateshutwa ngo mubyaha dati Imana ikubabarire ntabwo usanzwe usengera njya muri ADPR ariko naguye ntabwo nyisengera none se nimara kugusengera uzasubira gusenga zasubira gusenga wasengeraga muri ADPR yabibari uzasubira gusengera mu bibari uzi ukuntu ndani kwa chini haryoha yitwa Nzabandora Paul Nzabandora Paul kandi witeguye kwakira agakiza n'umukiza Yesu ibi bintu ntabwo
ari imikino ariko turimo turakina ntabwo ari imikino ari uwo twiye reba kugira ngo yifate aze dusanze hano n'umuntu wawe reka twinywera akabyeri kacu byo kudusengera kandi Imana yo mu ijuru narinje kunywa icupa ariko ndakubonye mbona ko nkuzi wihise ubivamo ubutumwa nta bwiza nubwo uzongera kureba ndahita nyihora urahita uyihorera ndahita nyireka n'amarari ntuzasubiraho cyane no gutanga ntuzabyongera cyane natwe Imana ikubabarire Uwiteka nyir'ingabo turagushimye turaguhimbaje iyi ni intama yawe yari yarabuze none irongera iragarutse ndakwinginze ngo umubabare icyaha n'igisa nacyo umwongerere imbaraga umwongerere gukomera umusubize mu byiringiro umusubize mu cyiciro yahozemo cyiza cy'imbere yawe aho watari wamubonaga wongere umubone nk'umwana wawe twaje kumenya amakuru ko wanga icyaha utanga umunyabyaha niyo mpamvu nanjye akanya nk'aka ndamusengeye mbabarira wururuka ujye mu bye ujye mu rugo rwe ugire icyo ukora ukure ibizira byose imbere ye umuhe umugisha mu izina rya Yesu ugire icyo ukora mu rugo rw'umwongerere urakoze urakarama ni mu izina ryawe Yesu amen natwe Imana iguhe umugisha kandi usubire gusenga urumva gusa nzahana turutse bakongera agacupa ntuzongere nzaza kugusura ku itorero nzaza kugusura ku itorero oya umva ntimukajye mubona umuntu akijijwe mujye kumushaka kumusubiza mu byaha ahubwo namwe ndabasaba ngo mugere ikirenge mu cyuriya muruzi akazi akoze ariko nyina w'abapa uri kumbwira akazi akoze ntabwo yampingiye ntabwo yankoropeye umva nta n'umwana wanjye avanye ku ishuri akazi yakoze n'akazi kugira ngo ahubwo twe batumye na byeri yacu itamanuka arimo arayibishya ubu ndimo ndabaza kuyibishya pe bituma tunayitereka bituma inakonja inashyuha weki ntabwo mbizi wowe na nyakwanyu ngo nimwe muze gusenga mu byigane twagiye kubona tubona muna twituye umwana mutoya wese ako se ni muto gute usiko ushobora gusanga nanakuruta wakintu ndavuga ngo ni umwana mutoya yesuko yarambyaye yaranze uriko musamese none waretse bakagusengera ako so nsengeye cy'umuskito mutambiriza byeri mwabagabaje rwamwishe yanganye ugakizwa reka mbabwize uku uriya muskita nkweye za boro zo kuri Nyirangarama arasinze arapfuye araje ngarapfukamye ahubwo kutamubwiye ngo nateze imbere hano twanywere ahubwo mama wapa oya katamubwiye njya mfukama wagiswita we njya mfukama ntabwo njya mfukama kereka wenda ngaramye reka ngaramye mu nsenge ariko ari numva ibishitani nagaramye geri yanjye itamene ko wakinwe geri yanjye itamene nagaramye sengera wakinwe haguruka upfukame musenge umuntu upfuka abazimu bashya ntabwo nyenze nshobora gupfukama wakinwe ndetse abantu bose ntabwo bagira mu maverega abagira amavi bakajyana n'imigongo uyafite umugongo uriya yarafite amavi uriya yapfukamishije ibyo afite uriya wahagaritse ibyo afite kiriya agahanga hasi ngo umusilamu mfukame reka mfukame Paccy nsengera wakintu agaswe busa turabuzi wakintu nambaye gukora do wibereka ariko barimo barakurunguruka cyakoze abakeneye kukubona niyo mpamvu nkwemera wakintu Paccy nukuri pe turakubaha wakinwe twakubashye tuguha igihe ngo tuganirize ngiye mwambabariye mukakira agakiza ako se agakiza oke kame nereza agakiza urumva umuntu yamaze kuvuga ikintu akwararira sibyo ngiye nuko kwananariza nabonye ibintu muri none rero niba uri kuturira ese reka manza ngo bazikira ubundi ugira sheri ngira sheri abaswita ibintu bamumbaza koko mwagiye mumba sheri se ni ibiki sheri ni ibiki nyine sheri ni cana hanara wamaze kumbwira ko uri umuhungu uzagira urugo urugo se ese ntabwo ubonye ibyawe ndara he
sindara ahantu Mama Paccy ntabwo Abanyabyaha kugarama suko ahubwo mutumye byari yanjye nameneka ngarama ngo nsengere wakinwe Abanyabyaha gusenga barabona byari yanjye imenetse muranayishyura uzagira umugore n'abana oya byari yanjye imenetse barayishyura barayinsubiza mbese nge sinari kunywa bye uzagira umugore n'abana so amushubije ako se musubiza umuswita ibibabyara ntago bifite suko aribwo usanga nta kimwe maze ko afite gahunda yo kuzagira kwa ufite ibibabyara ubwo azagira umugore n'abana cyane rwose muri aka gakanzu ukajya wambara ipantaro n'agakote ese ubwo muswitanyi bakuramo n'ibingibi ukazabatizwa mu rusengero umugani wa mama wa pampe twarangiza tukazakora reka ubwire mama Paccy ku mugani wa mama wa pampe niwe wavuze ngo abasweranyi aba basweranyi b'abagore bazaza bamenyereye uko nge nambara niyo batabishaka shenyoko ukuntu navuze umugabo ugira umugore batasuzanye utari n'ubu amwita umuswezi none se nawe azaje cyaza umuswezi cyane ninsezera ntabwo nawe utanamusa ko mumbabaje nawe bahita bakwita umuswezi uzi abantu tubabazi uko bangana niba n'umugabo mufitanye abana ufite batarabe iki kintu abita abaswera banjye iki kintu cyane iyo bana umugabo ufite abana mutabya iki kintu kiri gutuma amabere yanjye agwa wakintu kiri gutuma agwa mani ni amabere njyewe ndumva reka mbabwire ikintu agahinda ni amabere kandi mu mabare mukumva mugende muzabitekerezeho kubwanjye oya twe ntabwo tujya dutekereza twe ako se urambaza iki umusweranyi uri inyuma ya kamera arambaza iki mani erega batanga oya nibatangare bandeke oya nimundeke nta kintu ndasubiza mama Paccy gusa oya nta muswezi ushaka kumpamagara nawe nitaba wembaza wowe gusa nta muswezi nshaka bari inyuma ya kamera nabo nyine kirashaka iki ngaho tubwire Haure urana ndi umukene wakinwe n'imodoka kandi ngendamo wagendamo ugaswita nawe yenda bana hano hano uri wasuzugurira nukuri pe bansuzugurira barayimennye oya umuntu wawe waje akantu ngaho kamera agomba kunyishyurira nuza yanjye nta mikino amafaranga y'iki se njye nyimbuza amafaranga wakinwe nge imodoka kandi ngendamo wanayigendamo wowe Nashamane cyo byihora. Wambaye n'udukofe cyane ase nubona n'ikanzu mfite. Ase ubukoko wawe ufite kibuno kijidedera gutya. Phone ihenze, ifone za mafari gura waki. Iyi byero za mafari gura wayishyurira. Yesu razumva. Nicarire ma. Babyamaze. Mwana Sadunda. Naje gukurana kubonye ariko ndabona kwitaba byahaze ma. Nakuze Sadunda kubera iki? Nakuze Sadunda. Dunda wa kintu. Mama papa ni ujye ubivuga neza avuga dunda saka ikura akavuga dunda ne dunda wakintu ese we nagufata wakintu nawe uraza uvuga ngo uransengera dutungura nashaka kubasengera nugume gutusakura masengere ahubwo mwaguye fukama reka mari ninywere ibyeri byanyu fukama mbasengere ine bandi bapfuka bande kugira ngo bigende bite mbasengere mwakira ahubwo twe turagusengera ahubwo we niwe ahubwo reka tugusengera kufite kibazo ahubwo reka tugusengera ubana n'ikibazo mu mutwe wowe nindusuze ako kimubwira nindusuze ni mama Paccy ushaka iki niyo tamu niyo ramu oya ni mari unyembe narinje gusengera abantu bakizwe none baranje ni mama Paccy ni mama ndakenda mama ndakenda ariko Yesu azaza asanga ndi azasanga na Paccy bamunzanitare mani ko munzira wakira eka ajya kwishyura inzoga nahatse nitaye oya mani soza boro zawe cyangwa nawe kamera tuyimene inzoga ni muzingwe za nyuma muzisezerere kugira ngo tugiye gupfa turi mu buzima ahubwo wowe ikibazo ufite niki cyatuma dufata bugwate wa kintu ahubwo nanjye ngwaza ikibazo iyi boro nakora ngenda basaba ikintu niki nakora kugira ngo mwakira agakiza ngo ngiye basi mbikore nuko mama oya azabigana nawe oya mama papa ikibazo nuko hano tutahazi
nukanu tutazi twari twinyarukiye ngo twinywera ibintu biryoshye ahangaha nani yenyine ahangaha ntabwo mwahamenya ni henyine twigeza twiryohera tuba twitarasirira twiryohera njyewe mbasanze ku muhanda ahantu bari bashungeye urumva za Remera bari gushungera za Remera simazi nanjye nanyagera ariko numva murambabaje mbonye inkuru babashungeye uri kuzunguza amabuno mu gapantaro ubushyizeho kamera mu kajipo kandi uri umuhungu numva birambabaje nifuza ko nagusaba icyo ushaka cyose njyewe ndabigwasabye icyo mushaka cyose mukimbaze nese urabona tumuziki nanjye shakoshi yanjye nigendere arabona Geri yanjye nashize bakunze ba Paccy TV aba bantu ashanga mbasengere bakizwe mubonye ko hari abandi bari gukizwa ariko barananiye ariko ndajya mbabwire ngo isi yashaje murebe ibiri kuba kuri iyi si mumenye ngo isi igeze kure abasenga mugiye ku mavi musenge isi yahindutse kugenda ihura n'ibibazo murebe nimunkubita amavide gusa nimunkubita amavide nunkubita ivide gusa oya turi bamwe wakira nta kintu twavugana mwanze gukizwa bino mwereke ntabwo se wakora umuno ngewe ngaho murabeho mwanze gukizwa murabeho umuhanda mwiza isi irashaje inshuti zacu murabona ibibazo biri kuba ndagira ngo nsaba abantu bakurikira mu Paccy TV official dufatanye dusengera aba bantu kuko ndabona bitoroshye ibi ni biri kubera hano hafi biri kubera hirya no hino kugeza ubwo abantu b'abagabo bigira abagore kandi ari abagabo umuntu bigize abatinganyi batafite mbese navuga ngo sinzi uko nabyita ibi ngewe kuva nakura nibwo ndi kugenda mubibona ntabwo twajyaga tubibona twakuze ababyeyi bacu ibintu ntabyo tubona ababyeyi bacu batonera mu rugo mu nsengero ariko ibiri kubora mugabo najye gusenga ngo kugira ngo asenge ngo reka ntabwo byavamo ariko muramutse tugiye ku mavi tugasenga biriya byose byahinduka kuko satani yahagurukiye urubyiruko murabona ko umwana ari urubyiruko ni umwana w'umusore w'urubyiruko akenewe gusengerwa akakira agakiza akenewe gusengerwa agabo munase wambwira ngo azagera kuki ameze kuriya ura wambwira ngo azubaka urugo ameze kuriya ariko hari icyo mwakora kugira ngo dufashe hamwe Imana idufashe dusengera urubyiruko kuko urubyiruko rugeze aharindimuka ubwo rutangiye kuba batinganye ambwiye ko nta kindi yakora ayaguma muri biriya gusa ndabakunda Imana ibahe umugisha mukomeze mumfashe dusengera aba bantu hari icyo Imana yakora Imana ibahe umugisha bye murakoze ndabakunda Imana ibahe umugisha